Mukristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 22 kwezi kwa kane 2022. Turahimbaza abatagatifu Alexandre, Kai, Soteri, Yuliana na Opportuna. Abizihiza abazina babo bifurije umunsi mwiza. Turacyari mu byishimo bya Pasika. Kristu wazutse agendana nabe akabiyereka akabasobanurira ibyanditswe akabahumuriza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa kane murongo wa mbere kugeza ku 12. Igihe Petero na Yohani bariho babwira rubanda, abahereza bitambo, umutegeka w'ingoro n'abasaduseyi baraza barabegera. Bari barakajwe cyane no kubona bigisha rubanda kandi banamamaza izuka ry'abapfuye bahereye kuri Yesu. Kubabazwa ni icyiza kandi nacyo kigutwaye. Hari abantu bagira ibibazo biteye. Kubabazwa n'uko undi amerewe neza n'uko undi yishimye. Yesu baramwishe arangarazuka. Ntago bashizwe, bafite impungenge ko Yesu nubwo yapfuye azakomeza gukora. Bavandimwe, nushaka kurwanya Imana uzapfa utabigezeho kandi uzaba wibuza amahoro. Nuko barabafatisha barabaraza mu buroko kuko bwari bugorobye. Nyamara abenshi bari bumvise izo nyigisho baremera, umubare wabo ugera nko ku bantu 5,000. Inkuru nziza nta muntu washoboraga kwihagarika. N'uyu munsi ntushobora guhagarika inkuru nziza. Hari igihe ushobora kurwanya Imana cyangwa ukarwanya abayikorera, ariko uburuhira ubusa kuko ivanjiri twigisha, ivanjiri ya Nyagasani, ntabwo ari iyacu, iturusha imbaraga kuko nyirayo niwe mugenga w'ibiriho, ibigaragara n'ibitagaragara. Benshi rero baremera kubera ijambo ry'Imana. Bukeye bw'uwo munsi, abatware b'Abayahudi, abakuru b'umuryango n'abigishamategeko bakoranira i Yerusalemu. Hari kandi na Ana umuherezabitambo mukuru, na Kayifa na Yohani na Alexandri n'abo mu muryango w'umuherezabitambo mukuru bose. Nuko batumiza Petero na Yohani batangira kubabaza bati, biriya mwabikoze kubuhe bubasha cyangwa se kubwirihe zina? Ubwo Petero yuzuye Roho Mutagatifu arabasubiza ati, batware namwe bakuru b'umuryango, uyu munsi turabazwa iby'ineza yagiriwe ikirema no gusobanura uburyo uyu muntu yakirijwe. Nimumenye neza rero mwebwe mwese n'umuryango wose wa Isiraheli, ku izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mwebwe ubwanyu mwabambye Imana ikamuzura mu bapfuye, ari ryo uyu munsi akesha kuba ahagaze imbere yanyu ari mutaraga. Izina rya Yesu ni izina ry'ububasha, ni izina ridukiza, ni izina riduha imbaraga, ni izina ritanga ubuzima, ni izina ritera ubwoba sekibi. Iryo zina nurivuga urakira, nuryizera urakira. Yesu wo niwe ryawe ryajugumwe namwe abubatsi, nyamara rigahinduka insanganyarukuta. Bikaba rero nta wundi muntu twakesha umukiro usibye we, kuko ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ari ryo turonkeramo uburokorwe. Nta rindi zina, bavandimwe, ibikomangoma bizahita, abakire bazahita, abategetsi bazahita, abanyabubasha bazahita, ariko izina rya Yesu rizahora rikiza. Umuntu wese rero wemera iryo zina azabona umukiro, azarokoka. Turazirikana kandi Zaburi 117. Ibuye abubatsi bari bajugunye ni ry'Imana yagize ibuye ry'indemyanzu. Naho ivanjiri turayisanga kwa Yohani umutwe 21 murongo wa mbere kugeza ku 14. Muri icyo gihe Yesu yongera kubonekera abigishwa bari ku nyanja ya Tiberiya. Dore uko yababonekeye: Simoni Petero na Tomasi ari we Didimi,
na Natanayeli w'i Kana ho mu Galileya na bene Zebedeyi n'abandi babiri mu bigishwa be bari bateranye. Nuko Simoni Petero arabwira ati ngiye kuroba. Baramusubiza ati tukajyana. Nibwo bagiye mu bwato iryo joro ariko ntibagira icyo baronka. Byumvikane ko Yesu amaze gupfa abigishwa be basubiye mu mirimo yabo. Birashoboka ko ari abatekezaga bati byacu birarangiye, uwo twakurikiye turamubuze, reka tujye kwihangira imirimo dusubire mu byacu, ibi byo biraheze birarangiye. Nyamara Yesu azakomeza abasange no muri iyo mirimo no ku nyanja, ababwire icyo bagomba gukora, abiyereke. Yesu nta na rimwe adusiga, nta na rimwe aturekura. Nibwo bagiye mu bwato rero iryo joro ariko ntibagira icyo baronka. Bugicya Yesu araza ahagarara ku nkombe, nyamara abigishwa be ntibamumenya ko ari we. Muri iyi minsi tumaze iminsi tubona ukuntu Yesu atera intambwe ya mbere. Yesu niwe wagiye gushaka abantu bose abigishwa be, akabasanga aho bari, akabasanga bifungiranye, akabasanga muri iyi mirimo, niwe utera intambwe ya mbere. Burya rero urukundo ntirutegereza. Hari igihe tujya impaka ngo turwane, ngo njyewe kuki munsaba kubabarira kandi ari njye wahemukiwe, kuki uriya muntu yangirira nabi akaba ari njye ujya kumushaka. Yesu nibyo yakoze. Ukurikira Yesu rero anyura aho yanyuze, akora ibyo yakoze. Yesu yari yahemukiwe se gakeya n'ababigishwa be bari bamwihakanye, harimo na Petero w'ibanze wamwihakanye gatatu kose. Ariko Yesu ni ujya kubashaka, kuko niwe ufite urukundo rusendereye. Buryo ufite urukundo ahorana impamvu zo gusanga abandi. Yesu rero arabasanga arababwira ati bahungu mwe, hari ifi se mwaronse? Baramusubiza ati habe na busa. Arababwira ati nimurobe urushundura iburyo w'ubwato muraronka. Bararuroha bananirwa kuruzamura kubera amafi menshi. Yesu aratwohereza kandi akaduherekeza, kandi niwe uduha icyo tuzaronka. Nibwo bamwigishwa Yesu yakundaga bwe Petero ati ni nyagasani. Simoni Petero yumvise ko ari nyagasani akenyera umwambaro we kuko atari yambaye, maze yiroha mu nyanja. Simoni Petero rwose ndamukunda cyane kuko ntabwo ahishahisha ibimurimo. Tuzi ubwoba yagize, ariko kandi yakundaga na Yesu byimazeyo. Atubwa ari nyagasani, reka nongere nirohe mu nyanja. Yiroha mu nyanja, abandi bigishwa baza mu bwato bakurura urushundura rwari rwuzuye amafi agatsina ntibari kure y'ubutaka nko mu ntambwe 200. Bageze ku butaka babona umuriro ucanye utaziho ifi n'umugati. Yesu arababwira ati nimuzane kuri ayo mafi mumaze kuroba. Simoni Petero yurira mu bwato maze akurura urushundura ku butaka rwari b'amafi manini 153. Nubwo yangana gatyo bwose urushundura ntirwacitse. Yesu arababwira ati nimuze mufungure. Nihagira n'umutinyuka kumubaza aturinde. Bari bamenye ko ari nyagasani. Birumvikana bari bagifite ubwoba, bashidikanya bamwe, abandi bibuka ibyo bahuye nabyo, ibikomere byazamutse. Burya hari igihe ibikomere bitubuza ubwigenge. Muri iki gihe twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, hari igihe ibikomere bituzamukana, tukabura ubwigenge, tukabura amagambo, tukabura uko twifata. Ariko nimuhumure, Yesu arahari, ni nyagasani. Ni nyagasani kandi nawe araguha ubuzima nk'ubwo yahaye intumwa ze. Yesu araza afata umugati arawubaha n'amafi. Nuko ubwo bwari bubaye ubwa gatatu Yesu abonekera abigishwa be aho amariye kuzuka ava mu bapfuye. Navuga ngo Yesu aratambagira ubuzima bw'abigishwa be ababohora. Muvandimwe, nawe merera nyagasani atambagire mu mateka yawe. Hari indirimbo nkunda cyane y'abajeni bavuga ngo aratambagira, aratambagira Yesu wacu aratambagira. Nawe mwemerera atambagire mu buzima bwawe, mwemerere
atambagire mu bikomere byawe mwemerere atambagire mu bikuruhije mu bikugoye maza kuruhure akwiyereke rero kano mugisha we uguhoreho urakabaho.